Turabasuhuje kandi tubifurije ibihe byiza mwebwe mwese mudahwema kutwereka yuko mudukurikiye umunsi ku munsi. Iyi akaba ari Kigali News, akaba ari ahantu honyine ushobora kubasanga amakuru yizewe kandi agezweho buri munsi. Niba utarakora subscribe uri mu bacikanwe cyane, ariko kuyikora si kera, dore ko ari munsi y'ikiganiro handitse ijambo subscribe mu ijambo ritukura, ukaba wahakanda haza n'akazugero kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru dahima kubagezaho buri munsi. I Nyanza humvikanye inkuru itangaje cyane, aho umugabo yafashe umugore we arimo gukora mu rurerwa maze yafata icyemezo cyo kuba yamutema, ariko akaza kwigarura maze agakora igikorwa gitangaje. Ushobora kwibaza uti ese ibi uyu mugabo yaba yakoze byaba ari ibiki? Ese uyu mugore yarimo akora ayahe mahano, cyangwa se ni iki aba bombi baba bagendeyeho kugira ngo umwe akore amahano cyangwa se undi akore igikorwa gitangaje? Ibi akaba ibyo tugiye kuza tubaramburira makuru yacu uyu munsi, nyuma yo gufata akaruhuko gatoya. Nongeye kuguha ikaze udahwema kutwereka yuko udukurikiye buri munsi. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira. Turagusaba ko wadutera inkunga, ukaba waraya munsi y'ikiganiro handitse ijambo subscribe mu ijambo ritukura, ukaba wahakanda haza n'akazugero kagakandaho kugira ngo wemeze kuzahorana natwe kandi kuzaho nimero ya mbere mu biganiro ndetse n'amakuru dahwema kubagezaho buri munsi. Niba warakoze subscribe uri umuntu w'umugabo cyane, turabigushimiye. Ndetse nahisemo kujya dukurikira utarakoze subscribe, nabyo turabigushimiye. Turagusaba ko nyuma yo kureba iki kiganiro wagisangiza inshuti zawe n'abavandimwe kugira ngo nabo bajye bamenya amakuru ku gihe kandi bamenye isoko y'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Amakuru atangaje yumvikanye mu karere ka Nyanza, aho umugabo yafashe umugore we ari gusambana n'undi musore maze agafata umwanzuro wo gufata umuhoro akaba yabatema, ariko akaza kwigira inama yo kubareka maze akabafungirana mu nzu bari barimo. Ibi bikaba byabereye mu murenge wa Busasamana, aho uyu mugabo usanzwe akora umwuga wo kwigisha yari yagiye ku kazi maze abaturage bakaza kumutumaho bamubwira yuko umugore we arimo gukora amahano, maze yaza agasanga aba bibereye mu nzu y'uyu musore barimo gusambana, maze yakwinjiramo uyu musore agashaka kumurwanya gusa biza kurangira bumvikanye. Uyu musore yabajije uyu mugabo icyo yaba ashaka cyose kugira ngo abareke n'uyu mugore maze amwijyanire, kuko yagerageje no kumuha amafaranga ariko akanga. Uyu mugabo akaba yahise afata umwanzuro wo gufata ino nzu akayishyiraho ingufuri maze akajya guhuruza abaturage ndetse akajya no kubibwira iwabo w'uyu musore. Akaba yahise akubitaho ingufuri maze akajya iwabo w'uyu musore akajya kubabwira iby'uyu musore yuko amusenyeye, dore yuko bivugwa yuko asanzwe aryamana n'uyu mugore. Uyu musore ubusanzwe akazi ke agakora mu mujyi wa Kigali, aho ari umumotari, gusa kuri ubu ngubu yari yaje iwabo gukurikirana ibikorwa bye by'ubwubatsi. Bikaba byaje kugaragara yuko uyu mugabo akimara kujya ku kazi, umugore we nawe yahise ajya kureba uyu musore aho kugira ngo ajye mu mirimo cyangwa se kureba ibindi yakora biteza imbere urugo cyangwa se byaba byamuteza imbere, maze akaba yajya gukora aya mahano. Uyu mugore akaba ubusanzwe yarasezeranye n'umugabo we byemewe n'amategeko kandi bakaba bafitanye abana bane. Bamwe mu baturage bavuga yuko ibi atari ubwa mbere bibaye, dore yuko uyu mugore iyi ari ingeso yifitiye, kuko yigeze no gusanga uyu musore mu mujyi wa Kigali ata umugabo we amutana n'abana maze aragenda yibanira n'uyu musore. Gusa uyu mugore akaba yaraje kugaruka maze umugabo we akamwakira kuko bafitanye abana kandi basezeranye. Uyu mugabo ubusanzwe ngo aritonda cyane kuko arangwa n'ubupfura cyangwa se kwitonda, kuko ubusanzwe usanga nta makimbirane agaragara iwe uretse uyu mugore ukora aya mahano ndetse umugabo we akagenda abyihanganira. Uyu mugabo akaba yahise afata icyemezo cyo kujya iwabo w'uyu musore kumuregera iwabo maze bakabicaza
uyu musore akabihakana, gusa uyu mugore akaba yaje kubyemera maze abisabira imbabazi, avuga yuko bitazongera. Mu cyifuzo cy'uyu mugabo akavuga yuko ubundi bagakwiye gutandukana, ariko ikibazo ari abana batoya bafite, dore yuko byagorana mu rwego rwo kubarera cyangwa se kubaha uburere bufite ireme. Gusa nanone akavuga yuko nta burere abana babo bazabona, dore yuko nyina ubabyara we agakwiye kujya abitaho umunsi ku munsi, ari gukora amahano ateye ubwoba. Gusa avuga yuko ibi bintu atazakomeza kubyihanganira, ahubwo azafata icyemezo nyuma yo kubitekerezaho neza. Ribu bikaba bivugwa yuko yamenye aya makuru, ariko ikaba yanze kwinjira muri iki kibazo, dore yuko ibibazo nk'ibi ngibi urwego rw'ubugenzacyaha Ribu rutapfa kurwinjiramo, kuko uyu mugabo atari yatanze ikirego. Usanzwe ibyaha nk'ibi ngibi Ribu ntago ujya ibyinjiramo, nta muntu watanze ikirego. Gusa biravugwa yuko uru rwego rwabimenye, ndetse bakaba bamenye amakuru kare, ariko bakaba bategereje ikirego cy'uyu mugabo bagaheba. Inzego z'ibanze ni kenshi cyane zumvikana zishishikariza abaturage kujya babana neza, ndetse bakirinda kuba bacana inyuma kugira ngo barusheho kubana neza kandi babane mu mahoro. Gusa ugasanga bamwe na bamwe bakora ibikorwa bigiye bitandukanye, ndetse bagatera hagati mu ryinyo, aho ibivugwa byose usanga bica mu gutwi kumwe bigahengukira mu kundi, kuko nta nama babibonamo. Gusa inzego z'ibanze zikomeza zivuga ko abaturage bose bagakwiriye kugendera umujyo mwiza, maze bakarushaho gutera imbere, ndetse n'igihugu kikaba cyatera imbere. Bamwe mu baturage bakaba bavuga ko ibi bitagakwiye umubyeyi ufite abana bane n'umugabo basezeranye, kuko ibi ubundi ifatwa nk'uburaya cyangwa se amahano. Gusa uyu mugore ngo hari igihe yaba ari ingeso yifitemo cyangwa se baba baramuruze, kuko ngo ubusanzwe mbere atabikoraga. Gusa baje gutungurwa n'uko ubwo yabikoraga bwa mbere atuye umugabo, byagiye ingeso irushaho kwiyongera, ndetse akarushaho kuba yabana nabi n'umugabo we, kuko byagaragaraga yuko amufata nabi cyangwa se akamusuzugura, kuko yabaga yizeye uyu musore. Aba bombi ngo bakimara gufungiranwa mu nzu, uyu musore akaba yishe ingufuri ndetse bakirukanka. Gusa nyuma baje guhurira iwabo, ubwo uyu mugabo yari agiye kurega uyu musore, nibwo uyu musore yabihakanaga. Ibi byose bikaba ari ibyavugwaga ahangaha, aya makuru y'amahano, dore yuko iyi nkuru ari ubwa mbere yumvikanye ahangaha, nyuma y'izindi nkuru zitangaje cyangwa se z'akabaro zagiye zumvikana ahangaha. Gusa ibi bikaba byaje gutangaza benshi, maze bakaba baje kuba bacika urondogoro. Amakuru yacu uyu munsi akaba ari ahangaha tuyasoreje, tukaba tubashimiye yuko mwadukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi yari Kigali News yakurikiraga.